ndakumva bimeze bite mwami Yesu njewe nuko Yesu aravuga ngo uko mwari mwisi mwese muzarimbuka ngo tuzarimbuka haranditswe ku murongo wa 25 cyica 13 haravuga ngo abantu mwese musiba gusenga ku cyumweru hazashya nga imirongo se ko nzi ko imirongo nyine ari imirongo yandikwa hi nukuvuga ngo wasibye gusenga niyo mpamvu uri kugushishikariza ndi shuti yawe wigira ubwoba ngo nasibye gusenga yigo harya basenga ute data wa twasoma mu ijuru ubwami bwawe buzingegera nkamwe mwese muve ku isi ntihakongotse ngo data waki wo mu ijuru data se ko nzi ko ari data nyine wanjye so wakubyaye n'uwo mu mubiri w'Imana iteka ari hejuru ibyora byose haleluya Imana yaravuze ngo abantu mwese nkamwe muzacya arabivuze umuntu wanyu yaravuze ngo uzaza ntuzamupfundura udushumi tw'inkweto ze none wewe nuri gukora ibyiza ngo upfe mu isi umeze neza ndanagukuruze nubundi nimba harahiye hazanashya nubundi reka nicyana nararanye sha ngo Imana ngo haza ngo tuzashya kanze nihamagarira icyana njye kugura n'ubukingirizo bwishisha alo alo sheri meze bite meze nabe mana yanshe wabaye iki ino sheri nijoro cyagiye turi muri hoteli ningo nuko ko nyine byari byose narese sheri sinakunyariye neza mbana n'ibiraya n'amazi nyine yararya ese nicyo ngukundira ratasheri Yesu ako nyine mfite ikibazo wakaje hano mu rugo ukansura tukari sheri nje ufite iki ndasa gusura ubu uraza nyine ndakurope ese ubizi nta kibazo byose se ko ari ibyo kumana sheri nawe uragikunda sheri nawe urasuka nyine ndagikunda nuko uragikunda cyane ahubwo mbana n'ibiraya izavaho ijuru rizavaho umwizera azabona ayo masezerano haleluya isi izavaho haleluya nyine nkunyinyira se bana n'ibiraya hano feri nkupeho gakeya nyine ura umamagare mu kanya bimeze bite fresh kabisa oya mwami Yesu naga ibyo ngibyo abikunda kandi nyumvira byabyo mwami Yesu ni ibiki umwami Yesu yaravuze ngo nimwitabira ibikorwa byose bibarangaza twitabira ibikorwa bituranga mugendere mu murongo mushya kugira ngo Imana izabafashe natwe kuba tumaze iyi myaka si uko ari akumiro ni ishati ifunguye amapesu koko ngimana ariko none nyumvire ikorosi rya Rwamagana ryanzi Imana uwa ngo nagusobanuraga Imana ni kimwe mu bitabo byazaniwe abantu kugira ngo nzi ibitabo byinshi burangiye kwako nizi buri igitabo cya Jobaraf cya Temisiti icyo Jobaraf ni iki ubundi njyewe nzi ibitabo Jobaraf Kemisitiri history no igitabo ntazi icyo umbwiye numvishe kuko njye nize hantu henshi hagiye hatandukanye rwose umuvandimana irabirenze ibyo bitabo byose somo nize
ngira page y'icyo gitabo kitwa Imana naba nabi Imana irakora kandi irahari ifite ubushobozi bwayo kurenza ibyo bitabo bya physics kuko igitabo cy'Imana cyamanutse mu Europa kigera hasi umuntu rero Imana irakazi itandukanye n'ibyo bitabo bya physics uri kuvuga reka reka nawe bihuriye bero bya ariko n'abascientific ibindi byaturutse Imana ngo kumanuka ngo ibitabo byaje ngo biramanuka umbi bitabo nzi ni bya bodara na bya Temisitiri Reko Imani hari kandi kora kandi ifite imbaraga n'ubushobozi bwishye cyane bugiye butandukanye kubera izindi imana wumvishe z'ibigirwamana Imana dusenga si dagoni si n'izindi ngwasi n'ibigirwamana ngiye gutera isengesho dumite nguhanura nkubwire buri kimwe n'ibyo warayemo n'ibyo waraye ukoze n'ahantu waraye n'ahantu waraye ukora reka dutangire musenge Data wa twese wo mu ijuru Murajije kino gisambo kiri imbere yanjye nubwo ameze nk'umupapa apapare mu papa umubabarira umufasha umuzamurira ibendera umepinyuma imbaraga ndwanya ibisambo nk'ibi ngibi umwuka wera ugiye kumvugiramo manure uno muntu Ramerejo si rakabara bere do besi daba rediko uyu mwuka ndi kuvuga nuwawe mana ni wowe muhumeka oroje si dorubare desbero aram dorubara fida ara rojo ke ngiye kumuhanura wa musore we usa n'umusore umeze neza guso waritwe n'ibyaha nyemerera gato je ufate uzamura ikiganza n'Imana yanjye mbanza nkuramburira hi biganza haleluya jore deri forovese zaza doka safamye bati rabero no shuzo umana ukura ba daimoni bari mu mugabo ndagusanje mana ukura ba daimoni bari mu mugabo uri kumwe na mugabirano ukura ba daimoni mugabo oh mana Hari gitangaza kera hari gitangaza kera Imana igiye kugaragaza hano hari gitangaza kera mana yanjye okay mu Kristo woka woka mwizina rya Yesu toka satani mvuga mwizina rya Yesu suriramo mwizina rya Yesu suriramo mwizina rya Yesu haleluya noneho tujye gutangira mana ndagusabye ngo nzamurire ikiganza umanuke mu ijuru duhanurire uno musore haleluya hari imbaraga ziri kudukoreramo nono uyu musore ngiye kumuhanura ibyaha bye byose mana bigaragare bijye n'imbere y'isi wa musore we uremera ko waraye mu kabari wararanye n'abakobwa mwaraye muri hoteli yitwa arena hari haruguru ku gisimeti Imana irakora. Hallelujah. Amen. Imana yanziye imbaraga zindimo wa mukozi w'Imana urakoze ubungundi kubona ibintu byinshi cyane mana yanjye mana arya mana ibahora yego mukozi w'Imana nabyemeye rwose Imana ibaho ariko hari ikintu ndi kubona kimwe cyonyine Nawe nago weje njanye mu by'Imana ariko Imana yanziye haleluya amena reka nange nabonye ndakizana mu bikirizo nange mbanze nguhanure sha wagize ngo ni wowe ufite Imana gusa y'Imana nange ndumva naziwe mana nziza uyu musore ndabona tejejwe Bomba gute kumbwiye ngo ntago nejejwe umwana wasizwe amavuta sha meza gatatu mu cyumweru mu bapasteri isomba ibitabo birenga 2500 ushatse ubwa ko nejejwe gute ngo hanuri iminota birutangiye kwera ko aho nawe wabutangiye gutubura Bomba Imana inyeretse ni Imana ivuga Inyeretse kuraye waraye wibye igitoki none waje nk'umukozi w'Imana kumbwirira none ubumukara wabiye nawe ihane ampa inka yakaze kuze kupa